akakagushimisha Alexandre mu kanigo tetese kirambo no baswemo kuburenze uwa mbere nta kindi cyansege nyuma yegeno ryanje nategereje nihanganye mfite icyerekezo ndiseye ndabizi nanjye na uwa mbere haguruka kubwira irushanwa kuva gutsinda irushanwa haguruka haguruka kuva gutsinda irushanwa kuva gutsinda irushanwa haguruka kuva gutsinda irushanwa kuva gutsinda irushanwa haguruka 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 kuva gutsinda irushanwa kuva gutsinda irushanwa haguruka haguruka twagiye biregereje kuno mwanya w'abashaka gutsinda irushanwa nuko biri dufite imbaraga n'intege nke mfite icyerekezo utabasha kubona nigutera intambwe nkore inzira uhaguruke ubwo utsinda irushanwa haguruka haguruka kubwo gutsinda irushanwa kubwo gutsinda irushanwa haguruka kubwo gutsinda irushanwa kubwo gutsinda irushanwa haguruka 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 kubwo gutsinda irushanwa kubwo gutsinda irushanwa Alexandre kagushimishe umufana wanjye ukomeye hariya mu kanigo ndakubona iyo nguye hasi mbagomba kuyagurutsa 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 haguruka kubwo gutsinda irushanwa haguruka kubwo gutsinda irushanwa kubwo gutsinda irushanwa haguruka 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 kubwo gutsinda irushanwa kubwo gutsinda irushanwa haguruka haguruka kubwo gutsinda irushanwa kubwo gutsinda irushanwa haguruka haguruka kubwo gutsinda irushanwa kubwo gutsinda irushanwa haguruka haguruka kubwo gutsinda irushanwa haguruka njye ndi monster mastermind byabirangiye ntivuze.